Ubushakashatsi buvuga cyane ku mateka y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri, umwe mu bami bavugaho ibikorwa bitandukanye mu mateka y'igihugu cy'u Rwanda, wazengereje amahanga kakahava. Buvuga amabyiruka ye, bwerekana amatwara yo gukunda intambara yanaranze uyu mwami mu bwana bwe. Ubushakashatsi buri muri iyi nyandiko ni ubugaragaza urupfu rw'umugabekazi Murorunkwere, nyina wa Rwabugiri. Ikigamijwe muri ibi byose ni ukureba mu by'ukuri imvano y'intambara yo ku Rucunshu yakurikiye itanga ry'umwami, ari nayo intambara tuzabagezaho ubutaha. Twahisemo kurebera hamwe imishyingirirwe y'umwami, na cyane ko imwe mu ntandaro y'intambara yo ku Rucunshu ishingiye ku yimika ry'umwami Mibambwe Rutarindwa n'umugabekazi w'umutsindirano Nyiramibambwe Kanjogera. Kigeli wa kane Rwabugiri yarongoye umugore we wa mbere ari we Nyiraburunga, nyina wa Rutarindwa, barya inyonza na Karara. Yamurungu yageze mu kigero cy'imyaka nka 20 nyuma y'irimburwa rya Rugereka n'Abagereka. Rugereka uyu yari murumuna wa Nyarwaya Urutesi, watwaraga imvejuru n'impama kwica. Yose yari imitwe y'ingabo, akaba yari umutoni wa Nyiramavugo ndetse n'umukwe w'ibwami. Yahitanywe n'umwami Mutara Rwogera, si wa Kigeli wa kane Rwabugiri, amuziza agasuzuguro k'akazirabuhake ngo yari asigaranye, maze ibye bigabana mwene nyina Rugereka. Mu itanga rya Rwogera havuzwe ko arozwe indwara y'igituntu, maze hatunga agatoki Rugereka kuba nyirabayazana w'urwo rupfu ngo agamije guhorera umuvandimwe we Nyarwaya Urutesi. Ibyo byatumye Nyirakigeli Murorunkwere wari wimanye n'umuhungu we Kigeli wa kane Rwabugiri batera Rugereka n'ingabo ze bakabarimburira ku Rwesero rwa Nyanza. Benshi mu bagore Rwabugiri yarongoye usanga ari abakonokazi. Ibi byatera umuntu kwibaza impamvu yateye uyu mwami kwibanda mu bwoko bumwe, kandi atari bwo bwonyine bw'ibibanda, ubwoko bwabyaraga abagabekazi. Ibi byose ngo byari imigambi y'umugabekazi Nyirakigeli Murorunkwere, nyina wa Rwabugiri. Nyirakigeli Murorunkwere wari umukonokazi, yashakaga gushyingira umuhungu we abakonokazi kugira ngo ubwoko bw'abakonokazi bazahame ku bugabekazi igihe kirekire. Wabimburiye abandi kugera ku gisasiro cy'umwami ni mubyara wa Rwabugiri Nyiraburunga, akaba nyina wa Mibambwe Rutarindwa. Uyu yamwambuye Gacinya ka Rwabika wari waramurongoye mbere, ndetse anatahana ibwami abana babyaranye na Gacinya. Ibi bituma benshi banahamya ko Rutarindwa atari uwa Rwabugiri. Mu bandi yarongoye twavuga nka Nyiramparaye, murumuna wa Nyiraburunga, nawe yambuye Ruhanga rwa Muvubyi. Nyuma yarongoye n'abandi bakonokazi nka Nyiramarora, Kagoyire n'abandi. Imigambi ya Murorunkwere yaramupfubanye. Nyirakigeli Murorunkwere washakaga ko abakonokazi baregama ku ngoma yaje guhura n'amakozere, ndetse anabigwamo. Ibi ngo byaturutse kuri Nkoronko wahoze ari umugabo we mbere y'uko Mutara Rwogera musumbakaza. Mbere y'igitero cya Mirama cyagabwe na Rwabugiri agamije kunyaga inka z'Abanyankore, bamwe mu bahima bigira inama yo kuyoboka umwami w'u Rwanda batinya icyo gitero cyariho gihwihwiswa. Urugero ni umuhima Gasiribobo na bamwe muri bene wabo barabukiye Rwabugiri inka z'inzirungu 30 ngo azabarengere igihe cy'igitero. Benshi mu b'ibwami bifuje kugabana izo nka kuko ngo zari nziza cyane. Nkoronko nawe yari muri abo, nyamara ntiyazihabwa kuko zagabanya Seruteganya rwa Kivura azihawe na Murorunkwere wari waramutonesheje. Ibyo byatumye Nkoronko yanga Seruteganya, maze asigara ashaka icyamukuraho nubwo atari we watumye ataziturirwa. Nkoronko yahimbiye ikinyoma Seruteganya agira ngo amwicishe, maze akwiza hose ko uyu mugabo asambana n'umugabekazi Murorunkwere. Ibi Nkoronko yabifashijwemo n'abagore ba Rwabugiri na basaza babo, nyamara ntibibutse ko mu kuvumbika Seruteganya mu muriro n'umugabekazi yabigenderamo. Gusa icyo kinyoma umwami Kigeli wa kane Rwabugiri wakundaga nyina cyane yabanje kubyirengagiza. Abarezi ba Seruteganya ntibacitse intege kuko bahise bashaka ikintu cyatuma Rwabugiri amutanga byanze bikunze. Nta kindi cyari gisigaye uretse gukwiza ikindi kinyoma k'umugabekazi Murorunkwere atwite inda ya Seruteganya. Iyi nzoka yizingiye ku gisabo bigenda bite? Iri ni ihurizo Rwabugiri yaburiye igisubizo akimara kubwirwa ko nyina Murorunkwere yaba atwite indaro ya Seruteganya. Ubwo yibazaga niba azatanga Seruteganya bagereranya nk'inzoka agasiganye n'igisabo, cyangwa azabanyonga bose. Mu gushaka igisubizo cy'iki kibazo yitabaje abashesha akanguhe barimo Remera, Rutunga Nshuro na Rwakagara.
babiri ba mbere bahisemo kwica iyo nyamaswa n'igisabo kikameneka. Naho undi avuga ko wayikanga ikavaho maze ukayica utamennye igisabo yari yizingiyeho. Rwabugiri yatumye abajya kumusuzumira koko niba nyina atwite. Umutware wabo yabaye nkoronko. Uyu ngo yagombaga kumusaba kwiyambura maze agasuzuma ko atwite. Rwabugiri yamushinze ibikuko ariwe washoboraga kureba ubwambure bw'umugabekazi, na cyane ko yari yarigeze kuba umugore we mbere y'uko asumbakazwa na Mutara Rwogera. Rwabugiri ntiyari azi ko icyo kinyoma gituruka kuri Nkoronko. Birumvikana ko Nkoronko nta kindi yari gukora atari ugusoza umugambi we ashimangira ko Mururunkwera atwite. Rwabugiri yasabye ko nibasanga inkuru ari impamo bazaboha Seruteganya nabe, ariko bakirinda imirwano kugira ngo Mururunkwera atabigwamo. Iryo tegeko ntiryakurikijwe kuko abari bateye kwa Seruteganya bahisemo kurwana nawe ngo bagwe mu rugamba, bityo Mururunkwere ntazamenye uwamwishe. Batinyaga ko yakwihorera aramutse amenye uwishe umugaragu we Seruteganya. Urugamba rwo gufata Seruteganya ntirwahiriye Nkoronko, kuko mu gihe yashakaga gufata Miri Mururunkwere yohereje abagabo batatu bo kumuzana, maze abari barinze Mururunkwere bakabica ndetse bakica n'umugabekazi, hanyuma nabo bakitwikira mu nzu. Urupfu rwa Mururunkwere rwababaje umuhungu we Rwabugiri ku buryo ngo yamaze igihe yigunze, kugeza ubwo Rwingondo wari umuja wa Nyirakigeri Mururunkwere ameneye ibanga Rwabugiri ko nyina atari atwite. Rwabugiri nawe yohereje abagore babiringirwa bo gusuzuma umurambo wa Mururunkwere, basanga cyari ikinyoma cyambaye ubusa. Ibi byatumye Rwabugiri abona ko nyina arenganye ndetse ko na Seruteganya yari umwere. Byatumye kandi abona ko abo bari kumwe mu buyobozi ndetse na bamwe mu bakoye ari abanzi be, maze yiyemeza guhorera nyina. Yatangiye iperereza ku bagize uruhare muri ibi byose, maze atangira kwica uwo ari we wese mu bahamije ikinyoma cyatwaye ubuzima bwa nyina, kugeza kuri nyiri ukugihimba ari we Nkoronko. Ni muri iyo nkubiri yo guhorera Mururunkwere abagore batatu ba Rwabugiri batanzwe bakicwa, barimo na Nyiraburunga nyina wa Rutarindwa, maze mu iyimikwa rye akimana n'umugabekazi utari nyina. Uwo nta wundi ni Umwegakazi Nyiramibambwe Kanjogera. Murakoze cyane, ubutaha tuzabagezaho intambara yo ku Rucunshu. Imana ibahe umugisha.